Amasomo n'inyigisho ku cyumweru cya 28 gisanzwe mu mwaka wa liturujia C. Ayo masomo ni iryo mu gitabo cya kabiri cy'abami umutwe wa 5 umurongo wa 14 kugera kwa 17. Zaburi ni 9:8 9:7 mu dukubo. Isomo rya kabiri ni iryo mu wa kabiri mutagatifu Pawulo ntumwandikiye Timote umutwe wa 2 umurongo wa 8 kugera kwa 13. Naho ivanjiri yanditswe na mutagatifu Luka umutwe wa 17 umurongo wa 11 kugera kwa 19. Isomo ryo mu gitabo cya kabiri cy'abami. Na Hamani umugabo w'ingabo za Siriya wari umubembe aramanuka ajya kuri Yorodani yibira mu mazi inshuro ndwi nk'uko yabitegetswe n'umuntu w'Imana. Umubiri we uhinduka nk'uw'umwana muto maze akira ibibembe. Na Hamani yasubira ku muntu w'Imana, abantu be bamushagaye. Ageze yarinjira amuhagarara imbere maze aramubwira ati, noneho menya ko nta Mana iriho ku isi hose keretse muri Isiraheli. Ndakwinginze emera wakira ituro njyewe umugaragu wawe ngo tuye. Elisha aramusubiza ati, nkurahiye Uhoraho nkorera nta kintu na kimwe nakira. Na Hamani akomeza kumwinginga ariko ndaranga. Na Hamani aramubwira ati, ubwo utabyemeye umpe njyewe umugaragu wawe imitwaro y'ibitaka yahekwa n'inyumbu 2, kuko umugaragu wawe nta zindi mana azongera guha amaturo no gutura ibitambo bitwikwa atari Uhoraho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe mu maso y'amahanga. Nimuririmbire Uhoraho indirimbo nshya, kuko yakoze ibintu by'agatangaza. Indyo ye ukuboko kwe k'ubutagatifu byatumye atsinda. Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe mu maso y'amahanga. Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe, atangaza ubutabera bwe mu maso y'amahanga. Yibutse ubuntu bwe n'ubudahemuka bwe yagirira inzu ya Isiraheli. Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe mu maso y'amahanga. Imipaka yose y'isi yabonye ugutsinda kw'Imana yacu. Nimusingize Uhoraho ku isi hose, nimusingize umwami Uhoraho. Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe mu maso y'amahanga. Isomo rya kabiri. Isomo ryo mu ibaruwa ya kabiri mutagatifu Pawulo ntumwandikiye Timote. Nkoramutima yanjye, ujye wibuka Yezu Kristo wazutse mu bapfuye kandi uvuka mu bwoko bwa Dawudi, nk'uko inkuru nziza namamaza ibihamya. Ni nayo mporwa, ngatotezwa, nkabohwa boshye umugome. Nyamara ariko ijambo ry'Imana ntiribohwa. Nicyo gituma nihanganira byose, mbigirira ab'Imana yatoye, kugira ngo nabo babone umukiro uba muri Kristo Yezu, babone n'ikuzo rizahoraho iteka. Dore ijambo rikwiye kwizerwa. Nidupfana nawe tuzabaho hamwe nawe. Nituba intwari hamwe nawe tuzima ingoma hamwe nawe. Nitumwihakana nawe azatwihakana. Nituramuka tubaye abahemu, wazaguma kuba indahemuka, kuko adashobora kwivuguruza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Alleluya, alleluya. Nimushimire Uhoraho impuhwe ze n'ibitangaza akorera bene muntu. Alleluya. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yezu yari mu rugendo, anyura mu mipaka ya Samariya na Galileya yerekeza i Yerusalemu. Ageze mu rusisiro, ababembe 10 baza bamugana, bahagarara hitaruye. Nuko barangurura ijwi bati, Yezu mwigisha tubabarire. Ababonye arababwira ati, nimujye kwiyereka abaherezabitambo.
bakiri mu nzira barakira. umwe muri bo abonye ko yakize asubira inyuma arangurura ijwi asingiza Imana, nuko amwikubita imbere yubitse umutwe ku butaka aramushimira. uwo muntu kandi yari umunyasamariya. Yezu araterura aravuga ati, mbese bose ntibakize uko ari 10? abandi 9 bari hehe? nta wundi wabonetse ngo agaruke gushimira Imana atari uyu munyamahanga? nuko aramubwira ati, haguruka wigendere, ukwemera kwawe kuragukijije. iyo ni ivanjiri ntagatifu. Yezu Kristo akozwe. Umukiza n'umucunguzi wacu Yezu Kristo wapfuye akazuka aje adusanga kuri uyu munsi muhire w'icyumweru, umunsi yazutseho akava mu bapfuye, maze se akamukuza amwicaza iburyo bwe. ni umunsi rero wacu muri Yezu Kristo, twese abamwemera, twese abemera ko kuba Yezu yarazutse mu bapfuye ari ishingiro ry'ubuzima bwacu, ishingiro ry'ukuri twamamaza, kandi ikaba ishingiro ry'ubugingo bw'iteka, kuko Yezu Kristo yadukinguriye amarembo y'ubugingo. urupfu rwari rwarakinze amaze kurutsinda. ni umunsi rero w'ibyishimo, ni umunsi wo guhimbaza Yezu muzima, Yezu duha ubuzima, Yezu tubeshaho, Yezu duha amahoro. ni umunsi wo guhimbaza Yezu Kristo wadusigiye urwibutso rukomeye, Mukarisitiya. icyumweru ni umunsi w'agatangaza wo guhimbaza Ukarisitiya, cyangwa se wo gutura igitambo cya misa ku buryo mbese buhimbaje kurushaho, kuko ni wa munsi Yezu yazutseho akava mu bapfuye. icyumweru ni umunsi w'imigisha ikomeye, ni umunsi wo guhura na Yezu wazutse, ni umunsi wo kwakira Roho we Mutagatifu, ni umunsi w'imigisha y'agatangaza. umuntu rero wese witwa umukirisitu ahamagawe na Roho Mutagatifu agomba kwitaba urusange rw'abatagatifu, akajya gusangira Yezu yemera hamwe n'abandi bamwemera. erega burya mu misa ntabwo dusangira Yezu gusa, Mukarisitiya ntabwo dusangira Yezu gusa, Mukarisitiya dusangira na Yezu uri muri twe, Yezu waduhuje. uriya nawe yaje kubera ko yemera Yezu, nanjye naje kuko nemera Yezu, n'abariya baje kuko bemera Yezu. ibyo ngibyo bikomeza ukwemera kwanjye. ngira ngo ntabwo tuyobewe ko nta muntu wakwishimira kujya mu misa ku cyumweru ngo maze najya kubona abone niwe wenyine uhari. ninde koko Mukristo muzima washimishwa no kumva misa y'icyumweru ari umwe? ndumva nta n'umusaseredoti wakwishimira gusoma misa y'icyumweru imbere hari umukristo umwe. kubera iki se? kubera nyine ukwemera mu by'ukuri. mbona nyine arabyihanganira akiyumanganya, ariko akabitwara nk'umusaraba mu yindi. ni umusaraba mu yindi ku cyumweru gusomera misa umuntu umwe. ariko nyine niba kiliziya yuzuye ubwabyo na misa itaratangira, umuntu agakubita amaso akabona kiliziya yakubise yuzuye,
hari akantu k'akanyamuneza kamuzamo. Tukivuga ibyo ndibuka rimwe rwose abakristo b'amaparuwasi menshi bakoraniye ahantu. Icyo gihe umuntu wari ugiye gusoma misa abarebye akanyamuneza karamwuzura, nuko aravuga ati yewe kubera aba bantu bari ahangaha, ati nanjye ndiyumvamo ishyaka ryo kurushaho gukorera Yezu Kristo. Umva ko mu by'ukuri ntabwo izo mbaraga nyine z'ukwemera iyo zihuriye hamwe gutyo birushaho gukomeza abantu bahari. Yezu Kristo uri muri buri wese, Yezu Kristo wahamagaye buri wese, arushaho gutera inkunga buri wese akoresheje abandi bamuri imbere. Niyo mpamvu rero kwivutsa kujya mu misa y'icyumweru rwose ari igihombo gikomeye. Umuntu yabona ibyo byago bimugwirira kubera indwara, kubera ikintu kidasanzwe cyabaye, ariko gufata icyemezo wowe ubwawe cyo kutajya mu misa kubera ubunebwe cyangwa se ngo uraruhuka kubera impamvu zinyuranye, yewe sinzi uko umuntu yabyita, ariko ni ukugusha ishyano nyaryo. koko Yezu Kristo ahamagare, Yezu Kristo muzima, nawe uguma iwawe. Kwitaba Nyagasani ku cyumweru, kuduhamagarira kumusanga mu misa ku cyumweru, umunsi w'imigisha. Umukristo wese agomba kwishyiramo ako kanyamuneza ko guhura n'abandi bagasangira Yezu. Twibuka ko cyumweru ari umunsi wa Roho Mutagatifu, kandi ku munsi Roho Mutagatifu yajeho, uwo munsi igihe cyose abakristo bateranye mu izina rya Yezu, Roho Mutagatifu arushaho kubongeramo imbaraga nshyashya, cyangwa se akarushaho kuvugururiza yabahaye, akarushaho kubasenderezamo Yezu Kristo, kugira ngo barusheho kumubera abahamya nyabo, bagaragaza ko Yezu ari muzima koko, ko ibyaha byacu bitamwishe ngo ahere, akaba ari nayo mpamvu abidutsindamo twe, abidutsirikamo, aduha umuti ubitsirika kugira ngo bitatubyukana maze bikatugusha mu rupfu. Yezu Kristo rero ni urukingo rw'ibyaha, ni urukingo rw'urupfu, ni umuti w'ibyaha, ni umuti w'urupfu. Yezu Kristo muzima. Icyumweru rero akaba ari umunsi wo guhimbaza ibyo byose. Mukristo rero himbaza icyumweru wishimye. Yezu Kristo yazutse mu bapfuye, ni muzima, ari kumwe nawe. Nakore ku mutima wawe, niba hari ibintu bikubabaje, hari ibyago wagize se, umuntu wawe uherutse kwigendera, cyangwa se ibindi binyuranye, ibibazo binyuranye waba urimo, ibuka ko Yezu Kristo atigeze atandukana nawe, igihe cyose ari kumwe nawe. N'ikimenyimenyi uri bumuhabwe, umubiri wa Kristo. Kiliziya yose iragusabira, iri kumwe nawe, ari kiliziya igaragara cyangwa itagaragara. Abamarayika n'abatagatifu bazi ibibazo ufite, kandi amasengesho yabo barimo barayakuyoboraho. Komera mu Kristo, komera kuri Yezu Kristo wapfuye akazuka, ishimire ko Yezu yazutse, maze usingize izina rye kandi usingirwe naryo, uribemo rikubemo. Mu by'ukuri rero ibyo byose turimo kuvuga ku cyumweru nibyo Yezu Kristo agenda akora mu masomo y'uyu munsi, agaragaza ko ari nyir'ubuzima. Yezu Kristo aratwereka ko ari nyir'ubuzima. Ubuzima ni we. Ashobora gukora ku barwayi akabakiza. Hashobora kuba hari abantu wenda kugeza ubu batabyemera, bazi ko hari ibibera mu ruhango cyangwa se n'ibishobora kubera ahandi, abantu bakoze isengesho ryo gusabira abarwayi, ari ibintu abantu babeshya. Yezu Kristo ni muzima muri kiliziya ye, icyo yashaka yakihakora. Ashobora gukiza roho n'umubiri cyangwa byombi.
kimwe muri byo cyangwa byombi. Yezu Kristo afite ububasha bwo gukiza indwara zose ashaka gukiza muri kiliziya, kugira ngo abantu barusheho kugira ukwemera. Na n'ubu Yezu Kristo arabikora. Ibyo ntibigomba gutuma umuntu atajya kwa muganga bavuge ngo ngo ngiye gusenga, ngo iyi malariya ngo nta kibazo ngo nzasenga. Oya, kubera ko n'abaganga ni Yezu Kristo bakoresha. Ninde se muganga wakuvura ugakira Yezu Kristo atashatse kugukiza? Nawe nuko kurunda mw'imiti ashoboye kukurundamo, ariko se niba Yezu Kristo arimo guhamagara nta kundi byagenda. Ariko niba Yezu Kristo yashatse kugukiza, muganga azakuzanzamura akoresheje bya bindi wenda yahaye undi, ariko we ntiyazanzamuka. Ni ukubera ikiza? Ni Yezu Kristo ubiri inyuma. Niyo mpamvu n'abaganga nkuko bamwe muri bo nyine babizi bagombye kumenya ko ari Yezu Kristo bakoreramo. Ntiyumve ko ari ubuhanga bwe, ko ari muganga w'igitangaza. Yakada Yezu Kristo ni we nyiri ubuzima. Ninde se wagira icyo akora ku buzima bw'umuntu akamukiza Yezu Kristo atari we wakozeho? Koko ntawe. Ibyo byose rero, igihe umuntu arwaye ajya amenya ko Yezu Kristo uburwayi bwashobora kubukiza ku buryo bunyuranye. Ashobora gukoresha muganga, ariko n'isengesho ubwaryo rishobora gukiza umurwayi, kandi kiliziya irabyemera. Niyo mpamvu abakristo batagomba gutinya isakaramento ryo gusigwa kw'abarwayi. Ni isakaramento ryo gusigwa kw'abarwayi, si isakaramento ryo gusigwa kw'abapfu. Ntabwo isakaramento ryo gusigwa kw'abarwayi ari irihabwa abapfuye cyangwa se abagomba gupfa. Ni isakaramento ry'abarwayi. Umuntu wese urwaye afite uburenganzira bwo kurihabwa, kubera ko Yezu Kristo akeneye kumukoraho kugira ngo amwereke ko ari kumwe nawe muri ubwo bubabare bwe, ko arimo kubabarana nawe, ngo abumuheremo umugisha, abonereho kumubabarira ibyaha bye no kumusendereza impuhwe ze, kandi nabishaka mwunamure. Hari benshi bakize bahawe isakaramento ryo gusigwa kw'abarwayi. Abantu bari bategereje ko padiri asohoka aho ngaho umuntu agapfa, umuntu agahera ubwo azanzamuka. Ibyo ari byo byose riri igihe cyose ni isakaramento riduhuza na Yezu Kristo. Yezu Kristo nyiri mu Yezu Kristo muzima. Iki cyumweru rero kiragaragaza Yezu Kristo nyiri ubuzima. We uri mu Karisitiya buri cyumweru, uri mu Karisitiya muri buri misa, we uri mu Karisitiya muri taberenakoro, we uri mu bakristo bahuye, aho babiri cyangwa batatu bateraniye banyambaza mba ndi hagati yabo. Yezu Kristo uri mu ijambo twumva, Yezu Kristo uri mu musaseredoti twigisha, mu musaseredoti duha amasakaramento, Yezu Kristo uri mu bantu bababaye, abo barwayi n'abantu bose bafite ibibazo, nkuko yabivuze muri Matayo 25:31 kugeza 4:6. Uwo Yezu rero arerekanira ububasha bwe mu muhanuzi Elisha, ariko akaherekanira n'impuhwe ze. Kubera ko abahanuzi bose nkuko tubizi nyine ibyo bakoze uwo byateguzaga nta wundi ni Yezu, umukiza rukumbi, umutegetsi rukumbi. Mu by'ukuri rero ibyo Elisha yakoreye Namani amusubiza ubuzima, indwara yari yaramwambuye, hanyuma undi akajya kumutura amaturo, undi atashwiye. Si icyo nakoreye. Hariya rero hagombye kutubera isomo, nkuko Yezu avuga ati mwahawe ku buntu mutange ku buntu. Hagombye kutubera isomo mu ruhe rwego? Mbere na mbere kumva ko Yezu Kristo ari nyir'ubuntu, ari nyir'impuhwe. Ibyo dukoreye ntabwo abitugurisha na rimwe. Yezu Kristo nta kintu ajya atugurisha,
atwiha ku buntu. Yezu Kristo atwiha ku buntu. Hatagira umuntu n'umwe uzigera atekereza ko agura amasakaramentu. Isakaramentu warigura iki? Utunze iki wowe kuko cyagura amasakaramentu? Ninde ufite amafaranga yo kugura amasakaramentu? Ninde? Nuwo bavuga ufite ubutunzi bwa mbere ku isi. Ibyo yatanga byose ntibishobora no guhwana nuko umuntu yahazwa inshuro imwe. Yezu Kristo ni nyir'ubuntu burenze. Ariko noneho atwakirira muri kiliziya ye. Hari aho twebwe ubwacu duhurira. Aho hantu hakeneye gukuburwa, hakeneye gusukurwa. Izo nkuta zikenewe kwitabwaho. Hari imyenda yakoreshejwe abantu bakora ibi n'ibi bijyanye n'imihango mitagatifu. Ibyo ngibyo byose bikeneye kwitabwaho. Ibyo rero twatanga kugira ngo ibyo byose bikorwe, ndetse n'ababikora bashobore kubona ikibatunga, ntaho bihuriye no kuvuga ngo turagura amasakaramentu. Ntitukitiranye ibintu. Abavuga gutyo nuko baba batazi ibyo bavuga. Kugura amasakaramentu, ngo bariya ngo bacuruza amasakaramentu. Amasakaramentu wayagura iki wowe? Yezu Kristo yatugurishije, yaba tubwiye ati ndayabimye, kuko nta wabona amafaranga agura amasakaramentu muri twe. Kuko ayo masakaramentu ni Yezu ubwe. Yezu afite ikihe kigozi? Uko rero Yezu Kristo atwakira ku buntu, akatwiha ku buntu. Twebwe natwe nk'uko uriya yagarutse amupfukama imbere, aje kumushimira mu ivanjiri, nuko nyine natwe buri wese yitegura gusangira n'abandi, gusangira na kiliziya ubwayo muri iyo mirimo yose imukorera, ntacyo asize inyuma, atabiherekeresheje ayo magambo y'inyuro cyangwa se sinzi wenda ajyana ndetse n'ubwirasi bwacu. Nyamara abo Roho Mutagatifu yakozeho byanze bikunze ibyo barabyumva. Ntibumve ko biteguye gusa kuba batanga ku byo batunze, baba baranahawe na Yezu Kristo, ahubwo bakumva ko nabo ubwabo bazitanga, bagakora n'imirimo inyuranye muri kiliziya. Byanaba ngombwa bakiyegurira Yezu Kristo burundu, bakaba ababikira, bakaba abafurere, bakaba abasaseredoti bashinzwe kugaburira abandi ibyiza bya Yezu Kristo. Ndetse byanageza kure n'ubuzima bwabo bakabutanga, amaraso yabo bakayamena kubera urukundo rwa Yezu Kristo. Ese watumeneye amaraso kugira ngo aducungure, twebwe twamwima iki? Ibyo byose rero Yezu aragaragara nka nyir'ubuzima, kandi ubwo buzima akabuduha ku buntu, akabuduha ku buntu. Ibyo rero bitandukanye n'ibyo Sekibi gikora. Sekibi yo nta cyayo ishobora gutanga ku buntu. Ikintu cyose Shitani izagukorera umenya ko uzacyishyura, byanze bikunze, kandi ukacyishyura nabi. Nta mupfumu uragurira ubuntu, ntawe. Ibyo Shitani ikora byose ni inyungu. Niyo mpamvu abantu bose bakorera Yezu Kristo, nta muntu n'umwe ugomba gukora ashaka inyungu ze, cyane cyane zijyanye n'amafaranga cyangwa se no kurunda ubukire. Muri ibyo ngibyo uriya muhanuzi Elisha ni urugero. Umuntu aramutse atekereje ko agiye kwishakira ubukire mu mirimo mutagatifu arimo akora, yabaguye mu gishuko gikomeye. Sekibi yabimutsinze igitego yazishyuramo imugoye. Twahawe ku buntu, dutange ku buntu.
mwahawe ku buntu nimutange ku bundi. Pawulo intumwa rero mu isomo rya kabiri atwereka uwo Yezu Kristo uwo yemeye guhara byose kugira ngo amwamamaze. Aduhamagarira kumurangamira, kumwibuka no kwemera gupfana nawe kugira ngo tuzabeho hamwe nawe, kuba intwari hamwe nawe kugira ngo tuzime ingoma hamwe nawe. Akanatuburira ati nimumwihakana nawe azabihakana, nimuba abahemu we ntazigera aba umuhemu kuko adashobora kwivuguruza. Ntako bisa rero kuvuga kumva ariya magambo ati ujye wibuka Yezu Kristo wazutse mu bapfuye. Muvandimwe, mbere yo kwibuka icyo ari cyo cyose uwo ari we wese, ujye wibuka Yezu Kristo wazutse mu bapfuye. Aho kwibuka inama abantu bagukoreye, kwibuka ubugome bw'abantu, ibuka Yezu Kristo wazutse mu bapfuye. Aho guheranwa n'agahinda, umujinya cyangwa se n'ibindi byose bibi, ibuka Yezu Kristo wazutse mu bapfuye. Aguhoza agahinda, gukiza umujinya, yumura ibikomere byawe, aguha ubuzima bw'imbere n'ubw'inyuma. Akenshi rero uwo Yezu Kristo akora byinshi mu buzima bwacu, ariko ntitwigere tumushimira. Reka tuzirikane nk'abantu benshi Yezu agaburira. Usibye umuntu yagombye kumara, iyo umuntu amaze guhazwa yagombye gushimira Yezu ahawe, akamushimira kandi yishimye, kuko Yezu Kristo ari ibyishimo, akaba amahoro, akaba urukundo. Ariko hari ayandi mafunguro asanzwe Yezu aduha. Birababaje kubona abantu bajya gufungura mu rugo ntibigere batekereza ko ayo mafunguro bayahawe, ntibigere bazirikana amamiliyoni n'amamiliyoni y'abantu badafite icyo barya. Ese wowe ubikesha iki ko ubonye ifunguro? None koko ujye kurya nk'inyamaswa, nta gusenga na busa? Abantu benshi koko babaho nk'inyamaswa mu mirire yabo, mu mifungurire yabo. Niba nyine ifunguro rigeze hariya bagatangira bakarya bakarangiza bahaguruka. Ariko se kuki tutashimira Nyagasani kubera ifunguro aduhaye, tukamusaba umugisha kugira ngo iryo funguro rirusheho kudufasha kumukunda no kumukorera, tukamushimira ko turifunguye neza, tukaba turangije tukamwiragiza. We Yezu Kristo tubwira ati mutari kumwe nanjye ntacyo mwashobora. Iki cyumweru rero kidufashe kwakira Yezu Kristo nyir'ubuzima, aduha ubuzima, duhore tumwibuka, tumuhimbazanye ibyishimo. Roho Mutagatifu tumanukireho utwereke Yezu Kristo wazutse mu bapfuye, uduhe kumuhamya, kumwamamaza. Twemere gupfira muri we no kuzukira muri we, gupfira muri we ku kibi icyo ari cyo cyose, ku cyaha icyo ari cyo cyose, tuzukire muri we, atwuzuza imigenzo myiza, atwuzuza ibyishimo, urukundo n'amahoro bimukomokaho. Ngwino Roho Mutagatifu kubw'amasengesho ya Bikira Mariya, umutima utagira inenge wa Bikira Mariya, uturengere turwaneho mu izina rya Yesu. Bikira Mariya mwamikazi wa Rozari udusabire. Bikira Mariya mubyeyi wababaye udusabire. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka.